Yes, ngira ngo rero nkuko twari twabwiye yuko uyu munsi twari dufite abatumirwa babiri ngira ngo uyu nguwe noneho aje ari wundi wundi. Ubundi twabwiye ko hari amakuru twagiye tuberere. Hari twagiye tugarukaho cyane. Koko rwaru rugamba rutoroshye nakurikiranye kuva kuri match ya mbere. Iyi ne equipe yitwa Gorilla. Numubona ha numugabo twamenye mu mupira amaguru imyaka irashize hano mu Rwanda. Twamumenye muri reyo ayitangira byageraga naho ku muryango yemera kujya reka kandi hari n'abantu bibeho nepo hari n'abantu bamubona ubone bakavuga bati ubundi ni gute ubundi nubwo ari muri Gorilla muri reyo ho ntaryamye yo ahubwo reka twaje reka tumwe ikaze cyane ikaze cyane nakoze amazina ubundi sibye Shafi ni mudahera na Shafi nkabandi vice president wa Gorilla ushinzwe technique na competition ngira ngo Gorilla ni equipe imaze umwaka umwe ni equipe imaze umwaka umwe ariko Gorilla ni equipe imaze umwaka itizamuka mu cyiciro cya mbere ese na uko iyi equipe wenda yuburwa n'abantu barambye mu mupira ese ni irihe banga ubundi mwakoresheje kugira ngo iyi equipe itizamuka ndetse n'abanyarwanda muri rusange ni equipe bahise batangira kwiyumvamo ntekereza yuko ni irihe banga mwakoresheje kugira ngo cyangwa se ubundi mujya gushinga Gorilla byaturutse kuki kuko mwarabareye pe turabizi tujya gushinga Gorilla Gorilla ubundi yaturutse ku ikipe y'abakozi ba Gorilla ko dufite ikipe y'abakozi ba Gorilla nyuma tukiba no mu buyobozi bwa Lyon Sports nyuma tuza kwicara nka famiye kuko papa wacu niwe perezida wa Lyon Sports natwe tukaba vice perezida njye na murumunange bita Shan na SG witwa Shadad mukaba ari bucura na trezorier ni mushiki wacu witwa Shati turicara bijyanye na business kuko ubundi dufite company yitwa Gorilla Motor ikora business berekeza Nyamata ngira ngo abantu berekeza Nyamata barahabona hafi aho ngaho wenda kugera ku kiraro so kumvikana yuko tugomba gukora ekipe ariko dutangira ari ekipe igomba kuza ikagiye tugakoramo abakinnyi ikadushimisha nka famiye tukaba tujya kwirebera match muri deuxième division itangiye igitangira tuzanye abakinnyi tubonye uburyo ikina dukoze match d'entraînement nk'ebyiri amakarite twari twashakishije abana bakiri batoya tubona byose byashoboka ubwo twayicaye tujya tuvuga se uri kubera iki ubundi tutinda mu cyiciro cya kabiri ubu ngubu zindi zizajya zijya gukina samedi twebwe tujye hano ku gikureto kuko no dukora imyitozo tugiye kureba match y'ikipe yacu uwayikora akayikira igakomera ikajya mu cyiciro cya mbere noneho natwe tukaba tujyana n'abandi kureba umupira nubwo nguko igitekerezo cyaje igitekerezo kiba kiraje gushinga ekipe ntabwo byoroshye ndabyibuka bamwe ntabwo babisobanukiwe wenda nange uraza kunyunganira bwa mbere haje igitekerezo cy'uko mwatereti yari sec mukaza mu izina ryayo nyuma twumva ngo ese ngo mwamwarumbikanye ubwo sec ikavaho ahubwo mwebwe mukaza byo byagenze gute kuko ku kantu kare cyarujije mu bantu katusa abantu ntabwo baragasobanukira ukuntu bimeze twashatse tushaka kwinjira mu cyiciro cya mbere ntibyashobokaga ko tutari umunyamuryango wa federasiyo byasabaga yuko duhari undi munyamuryango wa federasiyo twumvikana nawe akaduha umwanya cyangwa tukamugurira uwo mwanya mwebwe mukiinvestisa noneho kugira ngo ubwo rero twumvikanye n'umuyobozi bita Augustin Munyandamutsa usanzwe uba no mu bintu by'umupira n'ubusanzwe dusanzwe tuziranye tunakorana n'izindi business aratubwira ati ngiye n'ubundi ibi bintu ntago nari nkibirimo cyane hari izindi business fokasinzeho zitari iyi ngiyi ntago nkibonera umwanya so tujya twumvikana nawe atuguriye imbere tubanza gusa nk'aho dukodesha noneho nyuma biza kurangira ibintu byose imirimo yose ya SEC yafutimuriwe muri Gorilla FC ya noneho Gorilla FC nayo yisaba uburenganzira ko yahindura izina ikitwa Gorilla SEC ihita ihindura iba Gorilla muhita mukomeza muri abanyamuryango tukomeza turi abanyamuryango noneho ba federasiyo ngira ngo wenda ntago tujya mu bintu byinshi kuko wenda n'iminota ni mikeya nepo ahubwo noneho
Gorilla iraje igeze mu cyiciro cya kabiri initwaye neza imaze kwitwara neza ugiye kuzamuka mu cyiciro cya mbere ubushobozi bwo mu cyiciro cya kabiri mwarimu ufite neza nta kibazo kuko ni muri nimwe muri equipe ntekereza ko abakinnyi bari bayi babaye yari bayo neza niki ntaguciye mu ijambo kugura abagabo nka Rutsiro Rutsiro avuye muri Kiyovu Sport bamwe baravuze bati se gutagiye mu cyiciro cya kabiri reka maze ubwo yakubwira ati Rumami cyangwa se arakubwira ati Petit Nonda nawe tubona aragiye oya Rutsiro arakubwira ati ari gihe uko yari ameze muri cyo umusubije mata atajyayo yagora akubwira ati ngiye we muri gorira ameze neza nta kibazo aba ba peke yake bakubwira bati ubuzima ubundi ni ubu ngubu ugeranije wenda naho bari bari ngira ngo wenda ubushobozi bwo mu cyiciro cya kabiri butandukanye n'icyiciro cya mbere ngira ngo Shafi urabizi cyane wabibayemo cyane niki mugiye gukora ni gorira igiye kuza ihatana cyangwa ni gorira igiye kuza iwaya waya nkazaze n'izindi zizagata zimanuka ko nicyo cyagiye kiranga amahitamo cyane mu byukuri no muri gorira twashinze n'ubu ngubu twagiye kujya mu cyiciro cya mbere uburyo ikoze turi limite ntabwo yari ikoze nk'uko twabyifuzaga n'ubundi mu cyiciro cya kabiri kuko urumva niba muri competition hagiyemo kutarenzi bagashyiramo imyaka bakarimita abanyamahanga mu byukuri mu mupira uburi limite hari igihe ushaka mukinnyi ufite karite zinizi ariko aho mushakira ugasanga hari aho utarenga ariko ubu tugiye mu cyiciro cya mbere aho twemerewe ibintu byose wemerewe umunyamahanga ushaka wemerewe umukinnyi ufite imyaka ushaka numva igorira mu cyiciro cya mbere buriya umupira utandukanye n'ibindi bintu umupira ubera ku karubanda ahantu umuntu wese babireba nk'uku turi kureba hano imbere yacu si byo bitandukanye n'ibintu bibera muri ofisi ubu ngiye kuvuga ibintu byinshi nshobora kubivuga ejo mukambwira ati byagenze gutya na gutya genda ngira ngo dutangire shampiyona ibyo aribyo byose gorira ni ikipe ihatanira shampiyona igikombe cy'irushanwa irimo ntabwo ari ikipe iza kuzuza umubare ni ukuvuga ngo iryo jambo rirakomeye muje ntimurakina na finali wenda ntabwo ari ikipe ije gushaka ibikombe ahiriza kurwanira igikombe irimo n'ejo niyo wenda twanatsindwa ariko twebwe turashaka igikombe cy'ejo urumva kandi turi mu cyiciro cya kabiri tugomba kuzamukana n'igikombe hari abantu bagenda bavuga bati igorira ubundi bagenda barabihuza cyane uravuga gorira umuntu wese ahita yumva Rayon Sports kuko kujya binasobanuke ntakubeshye reka nkubwize yaba ari perezida ku kibuga Shafi Mate narayirebye abantu ntibari babyemerewe twe turi abanyamakuru hanze hari ibintu ibi abantu iyi kipe hari abagezeho banifuza ko itazi uko ni ukuri bavuga bati niza bari abantu ko bari abareyo bayikurikirana umunsi ku wundi tukabona agacinya arabyina murera hariya ku izamuka rya gorira baravuga bati iyi Rayon Sports ya maboko yanyu cyangwa y'abareyo bamwe tubona muri gorira ubwo ntituyabuze ubundi abayihuzana reyo wababwira iki kuko ntagucengeje mu gato hari n'abantu babuze bati ubu ntitugiye kubona ama equipe ameze nka APR na Marine Rayon Sports ikazajya ijya gukina champion ifite amanota atandatu ibyo bintu ntabihari ako kandi reka duhere ku kibazo cya nyuma kuko numva aricyo kiteye ikibazo kurushaho ntabwo rwose gorira ntabwo ari ikipe ije ntabwo none se ubu reka mbanze nkubaze ikintu kimwe hari amaradiyo amwe n'amwe ejo bundi numvishe umuntu ari kubibaza nk'uko nguko ngo Rayon Sports yakinnye na gorira umwe mu banyamakuru aravuga ati ntabwo gorira ntabwo umuntu yareka gufana ikipe ahemba ngo ajye gufana iyo adahemba urumva twebwe ikipe ni ikipe ntabwo ari abanyamuryango duhamagaze kugira ngo baze gufasha ikipe abanyamuryango dushaka na baza kwishimira rezilita z'ikipe urumva so bigatuma rero twebwe ikipe tuyishyiramo ubushobozi bwa aribwo bwose butuma nta kipe iyo ariyo yose ishobora kuza kunegoza kuko icyo gikombe natwe ishaka natwe turagishaka urumva kuko urumva niba twebwe niba dukoze business dushaka kugurisha abakinnyi ntuzakugurisha umukinnyi wabaye uwa munani sibyo ufite ko ugurisha umukinnyi warwana n'agashampiyona cyangwa watwaye n'iyo shampiyona sibyo cyangwa niyo atayitwaye cyangwa ngo abe uwa kabiri ariko akaba ari ikipe ikomeye ari umukinnyi w'ikipe ikomeye abantu bazi ko ari ikipe ikomeye
ubwo rero bisobanuke byitezwe ko muzaza muhangana wenda ikindi nakubaza n'igito finali muyiteguye mute kuza mu kitiro cy'ambere ni byiza ariko munatwaye iki gikombe kiketa kibikwa ahantu mugiye kuzajya mushyira ibikombe cyangwa imidari ikipe yanyu yataniye mwiteguye mute iyi finali finali twiteguye neza ngira ngo nanisegure ku bantu barebye demi finali yacu nubwo twakomeje ariko ntago ibyo twakinaga ari byo twifuzaga gukina hari ibindi bushobozi dufite ariko kubera yuko imvura yaraguye ikibuga kisa naho ukinira mu kibuga umukino ashakaga gukina ntabwo ukina ku byifuzo kuko ushaka gukina umupira urawutangira utangira ukina ntabwo udegaje so rero iyo utawutangiye biragoye kugira ngo uze kuwukina so nagira ngo nisegure abantu bazaza kureba finali niyo wenda n'imvura nishaka izagwe twe tuzakina umupira wacu buriya twari turobrije yo gukina udutuma tubona rezilita kurusha utuma abantu batahishimye ariko icyo mbijeje yuko nuko finali abantu bazaza kureba match ya Gorilla bazataha bishimye bazabe umupira mwiza kandi na rezilita turayizeye hataje n'ibyo umupira hari umuntu mbonye igitekerezo cye cyangwa se ni nabonye ntabwo ari igitekerezo cyangwa nuko abajije ngo igitekerezo cyaturutse kuri nde mu muryango wanyu ese ni mwebwe ko mwari aba sportifu ese ni papa n'undi mubyeyi bimeze bite ni ubutumwa ntabwo nabujyana pe igitekerezo cyaduturutsemo cyane cyane nyine umuzehe kuko ari we usa nkaho ari we uhagarariye business za family ariko bi natwe twese twari tugifite ariko kabutagitangira biri kutangira projet ariyo yose ukeneye financement uburyo buri financier ukaba wihagije nta kibazo gihari sibyo okay tugeze amahirwe na waza arabyumva neza noneho atangwa aravuga ati noneho ubu ngubu dushobora gutangira umunsi twabitekerejeho hari tugitangira weekend ubwo nkare nko kwa mbere cyangwa kwa kabiri kuwa gatanu twari turangije kugura ikipe kuwa gatandatu twari dutangiye gucaka abakinnyi bashobora kuza gukina muri iyo kipe mu kwezi ikipe yari irangije kuboneka noneho dutangira kwitegura gahoro gahoro ubu mwaka uruzi ikipe yatangiye umwaka ushize mu kwa cyenda nibwo twayitangiye hashize umwaka n'amezi abiri ikintu kindi mbonye ikibazo baravuga bati se nimuzamuka muzakinira he ubundi kipe izongeramo abakinnyi cyangwa izagumana bariya ese ku mutoza Ruremeshaho bimeze bite kipe yo turaza kongeramo ingufu ariko zitari turongeramo abakinnyi bakeya babiri cyangwa batatu ku nyuma hagati n'imbere kuko bari abakinnyi benshi dufite b'inyuma nabo hagati y'imyaka yabo n'imikeya ntangira ngo mwabonye ko dufite bakuze bakina imbere bose ikindi kintu Ruremesha ubu ni umutoza wa Rayon Sports wagurira sorry urumva Rayon Sports umuntu aba yarayibuze igihe kinini twanayikubajijeho cyane igiye kuba umuyobozi w'ikipe mwagaragara buri wese agira iyo afana ariko akagira niyo akunda urumva ni umutoza wa Gorilla yasinye umwaka guhera mu kwa cyenda ni niyo mpamvu ubu ngubu mubona muri activite za Gorilla buriya mbere y'uko kwa cyenda ntabwo ari yemerewe kwicara kuri benshi ariko kubera ko covid yatumye bikomeza araza agafasha nyine Rumami nk'umuntu ufite inshingano zo kuzamura ikipe ikindi cya gatatu nagira ngo mvuge nicyo aho muzakinira aho tuzakinira twebwe dukorera imyitozo kuri eto Kicukiro ariko tuzadukinira kuri regional kuko ngira ngo new stade yujuje hari standard kandi twebwe dufite n'abafana benshi ntabwo turi ikipe ikinira dufite n'abafana benshi ntabwo turi ikipe ikinira kuri eto shaka bisa n'abafana ni ukuri akora nka kubeshya nepo yego ko shaka kuzumira nepo nta munyamakuru emera gufana ntagiye ngenda ifana kandi oya ngiye cyo ndi bumutume cyangwa se ubutumwa nyine nzajya nambara nene sigira buriya hari ikintu kimwe tugomba kumenya twabonye gasugi zamuka ni ekipi itarayisimanuka ubona ko ni umugabo aratitiza ntabwo ngiye ndi butungurwe cyangwa se munavuga ko muje twahise dutangira kubagira abakandida baje nta yindi mpamvu muri aba sportif umupira wacu murawuzi ubuzima bw'umupira w'amaguru murawuzi unatubwirira umubyeyi rwose ko
turamushimiye kuko abantu bazi Haji yayoboye Rayo yayibayemo warara abantu batamenya ko yanagiye kuri bando tushe yafasha yagiye rawuru yarahabaye kugira ngo oya n'abantu bazoma ama equipe y'abasaza no hari equipe afite ni vision du cercle sportif cyane ubona ko naba sportif iyo tubonye ama equipe nk'ayo kuno ukuri oya ashobora kuza cyabuze ikintu cyabuze ni kimwe nicyaje ufata uvuga ngo umuntu aje mu kintu ariko akize hari umuntu uzagafata ikintu kakimuha na yama equipe ndayo turero ryubona ari giye nka meya zakabati atumva ibintu by'umupira nyamara bure gusasanga equipe ya mambo agatimana ku mwaka ushize ariko ngo akaza akavuga ati equipe hatana arafashe muze mudomo hatana kuko bizafasha n'umupira wacu hano mu Rwanda namwe nibuye muzaba mushyizeho kuko urebye n'abana mufite biganjemo bamwe bavuye mu ntare nka Kabangu kina kuri kabiri n'umusore mbabwiza kuri noneho mu minsi yose gatoya bizaba ari ibindi bindi uvuze ku bakinnyi bafite ngira ngo ubu ngubu umugomba kongeramo abakinnyi ufite igihe gitoya abakinnyi bo mu Rwanda murababona n'ubundi abakinnyi benshi dushaka gushyiramo ntago ari abanyarwanda kuko abo banyarwanda turabafite b'abana bafite n'ingufu kandi abeza bo mu banyarwanda dejubu bamaze kugwa nuko nuko ntararangize nagira ngo mbwire ikintu kimwe abafana bacu n'abakunzi bacu ku bijyanye n'uburyo tujemo stade kuri stade bigiye guhinduka match za gorilla no kuvuga ngo izajya bari evenement match mbere y'amasaha abiri habe hari ibyo kunywa byose bishoboka ibyo kurya byose bishoboka kandi habe hari n'umudije wa mbere mu gihugu apana kujya gushakisha umudije uza gucuranga oya wa mbere wo basize muri za club zabo zikomeye niyo bazajya basanga muri match ku mawa nta kibazo na kimwe gihe ni ubutumwa atanze kugira ngo tunamushimire tugushimire ko witabiriye tuzagutumira neza ariko nibamara kwiyubaka utubabare tubaye tugwaye randevu utazayivanga n'ibindi bintu mbere y'uko champion itangira hasigaye icyumweru muzamwamaze no kongeramo abakinnyi ariko wa gatandatu dufite amasaha y'abiri dufate isaha mutubwire ese muzanye iki cyane inshingano ni izihe mwayi mutoza buri kimwe cyose kuko ubu finali nivo nibwo mutangira kumenya ngo agiye gukurikiraho ikireka tugushimire nari mbonye ndubajije ngo ntari bi Steven usoza bimeze bite ntari Steven ni umukinnyi wa gorilla Yende bya Musanze yabitekerezaga igihe gorilla itazamuka kuko we yumvaga atari umukinnyi w'umukiciro cya kabiri kavuga ati ukawo igorita za no buryo akwemye imipira byo no mugeza mu kicyiro cyambi ase wo mugeza reka tugushimire rero reka tugushimire Shafi ngo tukubwire yuko ubutaha mbere yuko champion itangira haburi cyumweru kimwe hano za buhicaye uzurira mu studio za mitente ndahari cyane murakoze cyane rene nawe tugushimire nabandi mwese twabanye yari sport iryoshye ni sport zone tuzagaruka ku munsi ejo minota ari giba mike ariko ntakunda ariko dushimira abatumirwa bacu bemeye kwitabira kandi nitwongera no kubatumira bazita bakara mukomeze mugire umunsi mwiza murakoze